so umuroge, ndagira ngo nugabanye kuroga mwene so, ndagira ngo nugabanye kuroga umuvandimwe, kuko mwese muri abana ba Aburahamu kandi muri abana b'Imana yasenze, kuko Mwuka Wera aravuga ngo nuntabaza ndagutabara, kwereka ibikwiriye umuntu wese atabasha kubona. Ndagira ngo nkubwire ngo hagararira aho ngaho, hari ijambo ritubwira ngo tabaza ndagutabara, kwereka ibikwiriye umuntu wese atabona. Niyo mpamvu nkubwira ngo tabaza Uwera, ngaho tabaza Mwuka Wera. Ndagira ngo nimusenga mukuri no mu mwuka kugira ngo Mwuka Wera aze kudutabara. Kandi Yesu yarambwiye ngo nimbabwire ngo abanyarwandakazi banyamahanga, Yesu arabakunda cyane. Nukuri rwose yarambwiye ngo nimbabwire ngo Mwuka Wera arabakunda, ariko azabagirira neza. Jado Office TV show cyane ndabakunda. Tumaze imisi itari mikeya tutabonana, ariko mukanyandikira mumbwira ngo mwarambuze. Ndahari, ndaho ndamahoro, ndashima Imana. Yesu nashimwe cyane, Yesu nahabwa icubahiro. Turabakunda cyane, tugarutse ku murimo wa data, kuko data yaratubwiye ngo nimunkorera nanjye nzabahesha umugisha, kandi nimumvugira nzabana namwe ibihe byose. Niyo mpamvu kuri uyu mwanya mbasuhuje mwebwe mukomeje kunyandikira mumbwira ngo hari icyo data ari gukora ku murimo. Bambwira ngo ryasengesho ryakomeje gukora, nibyo narabibonye mubitubwira, kandi turabashimiye cyane. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Turabakunda cyane rero, Imana yo mu ijuru ikomeze ihagarare ku buzima bwanyu, ikomeze bagirire neza. Ndasuhuza cyane cyane igihugu cy'u Rwanda, kubera yuko abanyarwanda, nanjye ndi umunyarwanda, bakunda kumbwira bati inshuti yanjye Theophile intumwa wagarutse kugira ngo ukomeze kuduhumuriza imitima. Nukuri nimuhumure, Yesu arabakunda, kandi ndababwiza ukuri, Yesu arabakunda. Nongere mbisubiremo, data wo mu ijuru arabakunda, akunda gukomeza kumbwira ngo mbabwire ngo nimugire amahoro yo mu mutima. Amen, amen. Mugire amahoro yo mu mutima, kuko niho Imana izabatabarira. Mugabo umwe yaranganirije, turimo gusenga ahantu hamwe, akomeza kujya ambwira ngo gira amahoro yo mu mutima. Ngashaka ahantu abikura, kuko njyewe nari mbabaye cyane, ariko nza gusanga iyo ufite amahoro yo mu mutima, Yesu araza akagutabara. Uyu munsi impamvu ngarutse kuri iyi televiziyo kugira ngo dukomeze kuganira, nongeye kubona iyerekwa rya nijoro marayika aza kunsanga, arambwira ngo nimbabwire ngo bana b'Imana, abanyarwanda abanyamahanga muri mu Rwanda, mugira amahoro yo mu mutima, ngo kuko Mwuka Wera yazanye marayika murinzi umwe ukomeye cyane wo kurinda igihugu cy'u Rwanda, kugira ngo mukomere cyane, mugire amahoro nanone yo mu mutima. Arongera arambwira ngo nimbwire abarwayi bari mu bitaro kwa muganga hariya nyine, hamwe twavuye ku munsi w'ejo aho twarimo dusengera abantu. Akomeza kumbwira ngo nimbabwire ngo Uwiteka yohereje marayika nanone wa 7 kugira ngo akize abo barwayi. Arambwira ngo nimbabwire ngo nimukomere cyane, kuko iya guhamagaye ukaba ugihumeka umaze imyaka 8, umaze imyaka 20 mu bitaro, urembye uri indembe, ibintu byaranze, ngo akugarutseho, agarutse ku buzima bwawe, aje kukugirira neza. Ngo nubwo abanyamahanga bakugera amajanja, ariko Yesu ahagaze akugera icyubahiro. Ngo nubwo abanyamahanga bakugera amajanja, ariko data amanukiye kukwiyubahisha ku buzima bwawe. Arambwira ngo ninkubwire ngo humura, uko byagenda kose azakugirira neza. Arambwira ngo ninkubwire ngo komera kandi ushikame, kuko ijambo rya nyiri ijambo riratubwira ngo nzabana nawe. Ni wowe yabwiraga wari urwaye, nzakugirira neza. Ni wowe yabwiraga wari mu bibazo, nzagutabara. Ni wowe yabwiraga wirukanka mu mihanda. Iryo jambo rikomeza kumanuka ku buzima bwa buri muntu wese wemera Imana. Ariko nkabakunda, kuko Yesu arasetsa kandi agira neza. Mugira amahoro yo mu mutima. Yesu ni umubyeyi, data wo mu ijuru arabakunda. Ndagira ngo nkubwire ngo nongera nijoro ndyamye, anyereka marayika mukuru yamanuye mu Rwanda, aramubwira ngo muhungu wanjye ndagukunda, komeza uyobora iki gihugu, nzakugirira neza, kurinda, nzakohereza abamarayika bakomeye, kubera ko abana banjye basa neza. Ariko mujye munampiraho, ntago njya mbeshya, izatugirira neza.
ndebye ndwaye nta muntu n'umwe undwaza, ntagira homba ntagira honjya, data wo mu ijuru akagira ukuntu abigenza, ariko Imana ni inyacyubahiro. Irambwira ngo iradukomeje, ngo kuko yaritegereje ireba hirya no hino, ireba amashamba, ireba ibiyaga, ireba aho twabaga tunyagirwa, iravuga ngo mboherereje marayika murinzi, nta banyamahanga badasenga bazagira icyo babatwara, ariko nzabagirira neza. Arongera aratubwira ngo humura mwana wanjye ndagukomeje, wowe uri mu bitaro ndagukomeje, wowe utagira aho urara ndagukomeje, wowe wahishwe n'inzara ndagukomeje, ariko nkugiriye neza. Haleluya, haleluya. Muririmbye ari mu mwuka ararira cyane, aravuga ngo amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo, ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo, humura ntacyo uzaba. Haleluya, haleluya. Humura ntacyo uzaba, wigira ubwoba. Yesu aragushaka, Yesu aragukeneye, Yesu arakwitaho. Numubyeyi ni papa, ariko wikomeza kwicwa n'ibihe, wikomeza kubabazwa n'ibihe. Tugeze mu bihe bya nyuma byo gusenga. Narababwiye ngo marayika murinzi amanura inyenyeri yaka, amaze kuyimanura ku gicu cy'ijuru, aritegereza arareba, arambwira ngo nimbwira abanyarwanda ngo nimuhumure, ahubwo nimwongere gusenga, kubera yuko Mwuka Wera aramanutse kandi hari ibyo aje gukora ku buzima bwacu. Ndagira ngo nkubwire ngo mu izina rya Yesu, Data wo mu ijuru aramanutse, amanuye imbaraga, kubera ko marayika murinzi waka ufite inyenyeri y'umuriro amanutse kugira ngo agutabare. Wari warabuze ukurengera, wari wabuze ukwitaho, wari wabuze ukurwanirira, wari wabuze uwakurengera, ariko Mwuka Wera arambwira ngo manuka, ngo mwana wanjye ngwino ndakurengeye. Arambwira ngo ninkubwire ngo ihangane, arambwira ngo ninkubwire ngo azakugirira neza, arambwira ngo ninkubwire ngo humura, arambwira ngo ibyo byakuryaga ibigukuyeho, arambwira ngo izo ndwara zanze gukirira zikijije, arambwira ngo ninkubwire ngo humura, ngo fata ahantu urwaye mu izina rya Yesu, hanyuma ngo uhanurire nk'umukozi w'Imana, kuko arambwiye ngo hari ibyo igiye kuzitura, hari ibyo igiye gusenya mu izina rya Yesu, hari ibyo igiye kurandura ku buzima bwawe. Abanyamahanga bagushizemo karande, ariko Mwuka Wera aje kugutabara. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana irarakara cyane, ireba umwana w'Imana babara nkuko, akambwira ngo ninkubwire ngo humura. Imana irakurinda, ikurinda bakubarira amatariki, irakomeza irakurinda nanone, ikurinda bavuga ngo ntazarenza uriya mwaka. Imana irakomeza irakurinda, ikurinda bavuga ngo ntabwo azarenza tariki 7. Iyera yo mu ijuru irakomeza nyine irakurengera, ikurinda bavuga ngo uko byagenda kose ntabwo ari burara aho ngaho. Baguteza ibitega biranga, baguteza amahembe biranga, baguteza imyuka mibi yo mu kirere nabyo biranga. Ibyo byose ni Yesu, ibyo byose ni Kristo, ariko nyuma yaho waribagiwe. Mwuka Wera aravuga ngo garuka ku murimo, garuka ku murimo Mwuka Wera kubone, garuka ku murimo Mwuka Wera gutabare, garuka ku murimo kuko Mwuka Wera aragukeneye, garuka ku murimo kuko Mwuka Wera aragushaka. Ngo mbese wibagiwe amarira wariraga urwaye, ariko ijambo rya nyiri ijambo rikomeza kuvuga ijambo ryiza, rivuga ngo humura mwana wanjye, uko byagenda kose nzakugirira neza, uko byagenda kose nzagutabara, uko byagenda kose nzaguhagararaho, uko byagenda kose nzakurwanirira, uko byagenda kose nzakurwanirira, kandi mwana wanjye nzakugirira neza, mpagaze mu bubasha bwanjye nzagutabara. Yesu amanura inkoni y'umuriro, amaze kumanura inkoni y'umuriro aragenda aritegereza, areba wa murozi wakurogaga, aramusengera, aramubwira ngo ngucishijeho inkoni y'umunyafu kugira ngo wongere utabarwe kandi ongera ugaruke ku murimo. Hanyuma nawe aragaruka arasenga, aravuga ngo nari narayobye, none kubera ko nari narayobye ngarutse ku murimo. Ndagira ngo nkubwire mwene data, wowe wagambaniraga kugira ngo mwene so umuroge,
mwene ndagira ngo nugabanye kuroga mwene so, ndagira ngo nugabanye kuroga muvandimwe, kuko mwese muri abana ba Aburahamu kandi muri abana b'Imana yasenze. Kuko Mwuka Wera aravuga ngo nuntabaza ndagutabara, nkwereke ibikwiriye umuntu wese atabasha kubona. Ndagira ngo nkubwire ngo hagararira aho ngaho, hari ijambo ritubwira ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikwiriye umuntu wese atabona. Niyo mpamvu nkubwira gusanga kugirire neza, kuko twicaye ku marembo y'ijuru. Iryo rembo ry'ijuru kugira ngo uryinjiremo nuko baba warasenze mu kuri no mu mwuka. Birasaba kugira ngo usenge mu kuri no mu mwuka. Cyane cyane banyarwanda banyarwandakazi, Yesu yarambwiye ngo mbabwire ngo arabakunda, kandi arabakunda cyane, kandi abahagazeho, kuko hari byiza yabateganyirije biri imbere yanyu murabireba. Hari ibyiza yabateganyirije kugira ngo muzinjire muri urembo. Wirira ngo uyu munsi byakomeye, ejo bizaba ari amahoro. Wirira ngo uyu munsi byacitse, ndagira ngo nkubwire ngo ejo azaba ari umunezero. Wirira ngo uyu munsi byadogereye, ndagira ngo nkubwire ngo ejo Mwuka Wera azaba ari kumwe nawe. Ndagira ngo nkubwire mwene data, reka kugira igishika, kuko Yesu yakuyeho igishika ku muntu. Ndagira ngo nkubwire mwene data, reka kugira ibibazo, kuko Mwuka Wera yagukuyeho ikibazo. Yaragiye aganira na kibazo, ahita amubwira ngo nabonye igisubizo. Niyo mpamvu nkubwira ngo ihangane. Wowe uryamye ubona umugore byanze, ndagira ngo nkubwire ngo ihangane. Wowe uryamye ubona umugabo byanze, ndagira ngo nkubwire ngo ihangane. Wowe uri gushaka ahantu ho kwahukanira, ndagira ngo nkubwire ngo ihangane, kubera yuko Mwuka Wera aragushaka. Niyo mpamvu ubona ibigeragezo biza. Niyo mpamvu twabwiwe ijambo rivuga ngo iyo ugiye kwinjira mu rurembo ugomba kubanza kwinjira mu mahwa. Mu mahwa ni ugushaka, mu mahwa ni ugushaka. Kandi nagira ngo nkubwire ngo ibisubizo ni ibyo ngibyo. Ugomba kubanza kugira ikibazo kugira ngo Mwuka Wera akubwire ngo ese mwana wanjye wiza ngahe, amashuri wamaze kwiga, reka nguhe igisubizo cyayo. Akakubwira ngo ngwino mwana wanjye, nkugaruye mu rugo kwa data. Ngwino mwana wanjye nzakugirira neza. Ngwino mwana wanjye nguhagazeho. Ngwino rero mwana wanjye nanone ufite ubutware kuri twebwe. Niyo mpamvu nkubwira ngo mwene data ntukagire ubwoba. Uyu mugabo Yesu yarakubiswe, arababazwa, acirwa mu maso, bamwambura imyenda ye, barikiniraho urusimbi kugira ngo bamugaragarize akababaro bari bamufitiye ko batamukunda. Nyuma yaho baramubwira ngo utubabarire, kuko ibyo dukora ntitwari tubizi. Ndagira ngo nkubwire ngo nujya gukosa ukabona ibintu byanze wamaze kuyoba, uzabwire Mwuka Wera wawe, umubwire ngo Nyagasani mbabarira, umubwire ngo Kristo ngirira neza. Niyo mpamvu nkubwira ngo gira kwihangana nk'uko Ayobu. Mpamvu nkubwira ngo gira kwihangana nk'uko abana b'Imana. Niyo mpamvu nkubwira ngo tumbira Yesu wenyine. Numara kumutumbira nuko azakugirira neza, azakurwanirira. Ndimo ndeba ikirere cy'ijuru, kabona Mwuka Wera azakurwanirira. Nkareba ikirere cy'ijuru, kabona Mwuka Wera azaguhagararaho. Nareba ikirere cy'ijuru, kakubwira ngo akira gukira mu izina rya Yesu. Nareba ikirere cy'ijuru rata, kakubwira ngo igihugu cyacu kirimo amahoro. Nareba ikirere cy'ijuru rata, kakubwira ngo humura. Wowe waburaye, wabuze ibyo kurya, ndagira ngo nkubwire ngo guhera uyu munsi mu izina rya Yesu, Mwuka Wera arakugaburiye kandi agukuyeho igishika. Wikwibaza ngo uzarya gute. Mwuka Wera arakugaburiye, arakwambukije, aguhagaritse ahandi hantu. Dore wari uri mu kazitiro, ndabireba akazitiro wari urimo karakabanyamahanga. Mwuka Wera agukuye mu kazitiro, akazitiro k'ibibazo, akazitiro ko gutotezwa, akazitiro ko gucirwa mu maso, akazitiro k'imyuka mibi, akazitiro k'amahembe, akazitiro k'ibitega. Ibyo byose Mwuka Wera bikuvanyemo, agushiza ahantu hazima mu izina rya Yesu Kristo. Uruwera wa Isiraheli, uratabara ndabizi. Uri papa kandi ugira neza, narabibonye. Urakaramura agahura ku ngoma. Umubyeyi umwe yaravuze ngo nkunda abana banjye. Nigeze kubwira ababyeyi basengaga, umubyeyi umwe arimo asengera umwana we wari indembe, ndamubwira ngo jya usenga gutya. Yari amaze igihe kinini arimo asenga, akajya gusenga akavuga ngo Nyagasani nkiriza umwana, ariko akibagirwa kuvuga ngo Nyagasani kiza umwana wawe. Ariko amaze gusenga gutyo, Mwuka Wera amugirira neza. Urakarama, uragahura ku ngoma, ugira neza, uratabara, uri
Kristo. Igihe yarimo asenga, arimo gusenga, yajyaga agasenga avuga ngo Nyagasani, uyu munsi nshaka kunyiriza umwana. Yamara kugera kwa muganga akasubira mu rugo akongera agasenga, agasaba Imana ngo nimukirize umwana. Nkibaza ngo mbese uwo mwana ambwira ngo nimukirize yari uwe, ariko igihe cyose yamenye ubwenge bwo gusenga. Niyo mpamvu mbabwira ngo nimumenye ubwenge bwo gusenga. Data arashaka kugira ngo mumenye ubwenge bwo gusenga. Aragenda arasenga, arimo gusenga ari mu mwuka. Umukozi w'Imana aramanuka aramubwira ngo ngaho senga neza. Aravuga ngo Nyagasani, umwana wawe mukize. Igihe yavuga ngo umwana wawe mukize, yageze mu rugo asanga umwana yakize, kuko yari yasenze mu kuri no mu mwuka. Mwige gusenga mu kuri no mu mwuka. Mwuka Wera nagutabara. Ntuzavuge ngo yantabaye, ahubwo uzavuge ngo yangiriye neza, kuko n'uwundi asanzwe agutabara. Ndagira ngo ni nkubwire ijambo ry'ijambo ry'umuriro. Ndagira ngo nkubwire ngo iki gihugu cyacu cy'u Rwanda bihe. Ndagira ngo nimusenga mu kuri no mu mwuka, kugira ngo Mwuka Wera aze kudutabara. Kandi Yesu yarambwiye ngo nimbabwire ngo Banyarwandakazi, banyamahanga, Yesu arabakunda cyane. Nukuri rwose yarambwiye ngo nimbabwire ngo Mwuka Wera arabakunda, ariko azabagirira neza, kandi neza ya mbere mwarayibonye. Nimukanguke ku murimo, ahubwo musenge, mujya mu kuri no mu mwuka. Mwuka Wera abasanga batabare, kuko arambwira ngo arabakunda. Reka mbabwire inshuti z'umusaraba, nimwegere Kristo, arabakunda kandi arabashaka. Ni Theophile intumwa yanyu. Niyo mpamvu mbabwira ngo Mwuka Wera arabashaka. Masaha nijoro ndyamye, nagiye kubona mbona Mwuka Wera arimo arankomanga. Arambwira ngo Theophile mwana wanjye, ongera ukanguke ujye ku musozi, kuko abana b'Imana bataye gakondo, barayitaye ngo insengero zarafunzwe. Ariko ndagira ngo ugaruke ku murimo, ubwira abana b'Imana ko Mwuka Wera azanye, aje guhana kandi aje no guhemba abakomeje umurimo. Niyo mpamvu mbabwira ijambo ry'ihumure, kugira ngo mumenye ko Mwuka Wera abakeneye. Azabagirira neza kandi azabarwanirira, azabana namwe kandi azabaheka nk'uko abaheka. Ndagira ngo nimusenge mu kuri no mu mwuka. Hagarara kigabo, Mwuka Wera gukomeze. Nimubona byanze, hagarara kigabo. Nimubona ibintu byanze, hagarara kigabo. Nukuri funga butu gikomando, Mwuka Wera arakugirira neza, kuko iyo wasenze mu kuri no mu mwuka, Mwuka Wera aragutabara kandi araguhagararaho. Uyu mwanya ni uwo gusenga, kugira ngo Mwuka Wera duhagarareho. Uyu mwanya ni uwo gusenga, kugira ngo ijambo rya nyiri ijambo riduhagarareho. Kanguka wa murwayi we, hanguka wa muntu urwaye we. Ndagira ngo nuhaguruke dusenge. Wowe uryamye haguruka, wowe uri kumbago ihagararaho, hanyuma dusenge mu izina rya Yesu. Ndabizi turimo turavugana, ndabizi nawe urimo urabireba. Ndagira ngo nuhaguruke mu izina rya Yesu, hanyuma dukomezanye gusenga, kugira ngo dukomeze ijambo rya nyiri ijambo. Kuko arambwira ngo nuhaguruke, hanyuma twegere igicaniro, twumve ijambo rya Mwuka Wera, twumve ukuntu atuganiriza, twumve ukuntu atugirira neza, twumve ukuntu adukijije, twumve ukuntu atugiriye neza. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Ndumva Mwuka Wera amanuka, nkumva amanukira muri nge, nkumva arimo arambwira ngo nimbabwire. Halebo fokele bondre. Ndagira ngo mbabwirire ijambo. Ndumva Mwuka Wera amanuka ambwira ngo nimuhumure, ayewe abarwaye nimuhumure. Akongera akambwirira ijambo, akambwira ngo ngaho nimukomere. Akongera akambwirira ijambo, akambwira ngo arabakomeje. Akongera akambwirira ijambo, akambwira ngo hari imbaraga. Akongera akambwira ijambo, akambwira ngo arabakomeje rata. Akongera akambwira ijambo ry'ihumure, akambwira ngo abahagazeho. Wowe ufashe mu rubavu rwawe ndakureba, Imana iguhagazeho, igukirije umusonga. Wowe ufashe mu rubavu rwawe, Imana irambwiye ngo iguhagazeho. Ndagira ngo nkubwire ngo Mwuka Wera arambwiye ngo woherejwe n'amahembe, Imana igutabare. Wowe woherejwe n'ibitega, Imana iragutabaye. Wowe woherejwe n'amahembe, Imana ikugiriye neza. Imana igukuyeho karande zo gusara mu izina rya Yesu Kristo. Imana igukuyeho karande z'ubugoryi mu izina rya Yesu Kristo. Imana igukuyeho karande zo kwangara mu izina rya Yesu Kristo. Imana igutunze inkoni mu izina rya Yesu Kristo. Imana yomareka umuriro ku buzima bwanyu, kugira ngo ibagirire neza. Niyo mpamvu nguhamagaye muri aka kanya, kugira ngo uhagarare kigabo, hanyuma dusenge ijambo rya nyiri ijambo kandi kugiriye neza.
iragutabaye. Urajya kwa muganga uyu munsi bakakubonamo kanseri, ndimo ndakureba wa mubyeyi we. Urajya kwa muganga uyu munsi bakakubonamo kanseri, ejo bakongera bakayibura. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo ni karande. Imana igukuyeho karande mu izina rya Yesu Kristo. Imana igukuyeho ibyo bitega mu izina rya Yesu Kristo. Ukumva amajwi akubwira ngo sohoka, Imana iguhagazeho, igusubije mu ijambo, kuko harani uzatabarirwa. Uracuruza bikanga, ariko Imana ikugarutseho, iguhaye amafaranga y'ibyiringiro, kubera yuko barakuroze, ariko Mwuka Wera arakurogoye mu izina rya Yesu Kristo. Ariko nagira ngo nkubwire, Imana iragutabaye, kuko Mwuka Wera arahari. Imana ikugiriye neza, kandi Yesu ni karuhura. Reka nkubwire wa mubyeyi we, ndakureba uzenguruka inzu ibintu byanze, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Mwuka Wera aragutabaye. Mwuka Wera akugiriye neza. Umugabo akwirukankana agafuni aho ngaho, ndakureba mu cyaro arimo agenda kwirukankana, uvuga ngo Messi uyu munsi ndaramuka, ariko Imana iguhaye kuramuka, ariko Imana rati kugiriye neza, rati Imana iragutabaye. Hari ukuntu data aja yonsa akonsa abana b'Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo amukobwa we, wagize ikibazo gikomeye cyane, ubu ndimo ndakureba, wagize ikibazo cyo kuva kutarangira. Ndagira ngo ni kwibwirira ijambo, Imana ihagaritse kuva kwawe mu izina rya Yesu, yongeye kukugira mushasha. Ibyo byari ibitero by'abanyamahanga, ariko Imana iguhagazeho rata. Ndagira ngo nkwibwirire wa mukobwa we, dusenga, afata amasengesho y'iminsi 2. Ayo masengesho y'iminsi 2 numara kuyafata, wiyirize rata. Numara kwiyiriza, Imana iraje gutabare. Ndagira ngo nkubwire wa mukobwa we, nanone ongera usenga mu kuri no mu mwuka. Ntuzajya ujya gufata ruriya rugendo, ujye usenga mu kuri no mu mwuka, kuko Imana izakugirira neza. Imana iguhagazeho kandi guhaye ibizima. Ndakureba nanone wa mukobwa we, urimo urasenga ukavuga ngo ngeze 35. Ese ubundi uyu mugabo nzamukura hehe? Ntabwo abagabo babuze, ahubwo habuze umugabo. Niyo mpamvu Imana ikikurambagiriza. Ndagira ngo ninkubwire ngo ihagarareho. Mwuka Wera araje gutabare. Ndimo ndabona marayika murinzi akoherereza umugabo w'agaciro. Niyo mpamvu mbona marayika murinzi akohereza umugabo nyamugabo. Niyo mpamvu marayika murinzi yanze ko warira. Niyo mpamvu marayika murinzi yakurebye yanga ko waseba. Niyo mpamvu nkubwiye ngo nuko rero ihagarareho. Mwuka Wera aragukeneye kugira ngo ujye mu rurembo, kandi nanone arabakunda. Niko yambwiye ngo nibwirire igihugu cy'u Rwanda rwacu cyo kabyara abahungu n'abakobwa, kuko yatwohereje marayika murinzi kugira ngo akomeze aduhe umutekano w'igihugu. Mukomeze muhagarare rero kandi mushikame. Arongera arambwira ngo Abanyarwandakazi, nimureke kugira ubwoba, kuko Yesu arahari kandi afite ibintu bikomeye cyane yabateguriye byiza. Ngo nimukomeze mukomere. Reka dusenga mu izina rya Yesu, kuko Mwuka Wera azatugirira neza. Nakagaruka, ndabakunda. Ni intumwa y'Imana Theophile. Urakarama Yesu, uragahora ku ngoma. Abagaragu bawe bagirire neza muri kano kanya. Turagushimiye, ibyawe ntibyarangira, ariko uri mwiza. Ukomeze ubane natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Amen.